Natwe twamamaze. Ni bande bafite amakampani hano n'amafaranga make byatare? Urumva kwinjira ni 5, kwamamaza ni 10,000. Hari umuntu ucuruza amaha? Apana yo mu isuku y'umurenge wa Kimihurura. Wowe biramenye bishingwe byihorere. Abacuruza dodo. Aha, go green bacuruza dodo ni 10,000, mutaza kuncika muri babiri. Ubwo ni 20. Bacuruza dodo, dodo nziza cyane, dodo z'imvamahanga. Wa murima mu Bugesera. Oya, ni dodo z'inyarwanda, dodo ushobora kurya ukajya ubwira abantu ngo do, kuko zituma ubona. Dore dodo, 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 dore dodo. Murebe dodo. Va ku bintu bidodora wirire dodo. Dore dodo zo muri Go Green. Bafite dodo, pome, amaronji n'utubati, byose biriho. Byose barabigurisha. Bakorera mu ruganda mu gahanda k'amabuye kari munsi y'umurenge wa Kimihurura. Ku bindi bisobanuro, ngabari aho bicaye do do, kubera kurya dodo zabo do do, nababonye. Dore dodo, do do. Go Green sinyamamarije. Aya ndayariye. Wowe ukora iki sasa? Okay, reka nkorere andi. Mucuruzi kawa gusa. Okay, dufitemo n'ibiribwa, ibishyimbo, ayo nangahe? Imyumbati. Yampaye nka data arama 70. Aya nta myumbati ariko mwikawa. Keke, chapati, spaghetti bolognese. Mujya kunywa kawa muri High Coffee. Undi muntu nasize wagaze mwihorere. Ubu se umuntu gaze n'ukuntu yahenze yaguha amafaranga uwo muntu. Ndashaka ufite company. Ukora iki? Ucuruza filime? Ha! Hey, hey. Umuturanyi arayamba. Eka ndebe. Hari publicité zo mu Rwanda ziba zirimo théâtre. Papa Keve, ubwo uri mu biki? Mada, ntabwo wamenya amakuru y'umuturanyi. Yarwaye iki se kandi? Ntabwo yarwaye, yasohotse. Genda urebe mu filime y'umuturanyi. Urebe Rutemisi ibintu yabonye muri iyi si. Mu Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, mwese murabizi ko mufite abaturanyi. Murebe filime yitwa Umuturanyi, maze ubundi muturane mu mahoro, mwirebera umuturanyi. Rwanda araraga. Iyo publicité c'est originale. Iyi ngiyi yarayishyuye. C'est ça, hein? Ah, kakazi kararuhije. Amagambo kweri. Nyambo we kumwamamaza biraza kuzamo n'akazi kenshi. Mo. Akuze uko mugani nta mukiriya hano mfite. Dore Nyambo wacu mu ntebe y'icyatsi nguyu yicaye, yaje ahangaha muri Gen-Z Comedy. Nyambo akina filime. Nyambo ntimukazarye Nyambo kubera ko Nyambo ni umukinnyi. Nimuzamuragire, muzaragire Nyambo, Nyambo mumwihorere. Ubu butumwa ni ubwa Nyambo ukina filime. Jya kuri YouTube channel ushake Nyambo, ukore subscribe Nyambo, kuko u Rwanda rukwiye ibyiza. Direct. Hanyuma izindi company. We. Hey! Biraza kunsaba irondo ry'umwuga ibintu bya hano. Hongera inyana.